Bano bagande baratuseka. Moto zo mu Rwanda mu karere nizo zitafite plaque mbere. Moto erakwiba omuzigo wajya kureba ukwibye uraguma uhagarika buri moto yireba mu kabuno kubera nta plaque mbere. Bitwara iki kugira ngo tugore plaque ebyiri? Iyo ugiye kwicara kuri Brag abenshi batangiye banagufata bavuga kuri umwana njya ngo n'indirimbo winshiragamo zari z'ubwana iki iyo bakwita umwana nawe ugatera Brag z'ubwana ni igisobanuro cyiki biba bisobanuye iki mu magambo make? aba ari imigisha jemba numva ari imigisha yo kubura umwana ahubwo sinzi ni inkuru ikintu nzakora. Ahanga twibere ni mwihema rya Kigali, ni ihema ryakira abantu bagera ku 200. Abantu benshi bamenyere ko Genesis Comedy bera mwihema ryakira abantu bagera kuri 700 magana gutyo. Uyu munsi twibere mwihema rero ryakira abantu 200. Urana ko ibintu ari ibya fresh cyane. Ni imyaka 3 ya Genesis Comedy, n'urugendo rutari rworoshye cyane. Urugendo rwatangiye muri salo kwa Merci ruza kugira mu Rugando, ruva mu Rugando rugira aho bita kuri Mundi Center, ruva kuri Mundi Center ruhita rwinjira mwihema rya Kigali. Ni ibintu bya fresh cyane ku myaka 3. Comedy Store ni imwe muri comedy muri Uganda yakira abantu bagiye batandukanye. Turakomeza kugenda tubana twakira abantu bagiye batandukanye bari muri hano muri show baje guperforminga, ngira ngo mwabonye abakobwa beza cyane. 3 ya Genesis Comedy imwe muri show y'urwenya isigaye mu gihugu. Nekereza ko ariyo show imwe rukumbi iri hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ndi kumwe n'umunyarwenya wa fresh cyane, ngiye by'umwihariko ndi umufana we, nanjye ndi umunyarwenya ariko ndi umufana wa Tani basa. Bite. Meze tu. Ni salamu. Rabizi ko ndi umufana se? Murakoze. Abantu benshi bavuga ko Brag zawe zirimo ikintu cyitwa nk'ubwenge byarenze kuba ari cyitwa Brag, biza kuba nk'amasomo cyangwa nk'amashuri umeze nkaho uri kwigisha, utera Brag umeze nkaho uri kwigisha. Nibyo ubundi nabo n'uwo jewe nemera ko ndi umukomediye, ahubwo ndi ambassadeur nko kwizina uriyumva, ndi umuvugizi w'abakonsomateri kubera abakonsomateri mu Rwanda ubona ko barengana bisura byinshi batabona, noneho navuze nikambavugire ariko byasanze abantu babiseka bituma nanjye banyita umukomediye, ariko jewe ntabwo ndi umukomediye. Uribuka urugendo rwawe mu rwenya kuntu rwari rumeze wenda nko mu ntangiriro zawe cyangwa se witwa umunyarwenya bwa mbere ukuntu byari bimeze? Byari ibintu ntabwo nari mbizi. Je natangiye urwenya nyiri ku ishuri, nabonaga karengana abanyeshuri tukorerwa. Abanyeshuri buriya n'abakiriya b'ibigo by'amashuri. Umuntu atangiza business y'ishuri agira nti abona amafaranga, ariko batangira bakubita, hari amashuri akubita abakiriya ukasanga uri umunyeshuri ariko uranakubitwa, urishyura school fees ukasiraho n'enkoni. Ebyo bikaba twarabonaga ko ari akarengane. Ekindi ukasanga umwarimu arandika niba ari isomo rya biology afite kitabo arasusanya areba mu kitabo, afite na sifo arasiba, nyuma y'icyumweru akavuga ngo ubyandike utabireba, kandi we afite niba ari karita y'u Rwanda afite sifo iraguma imunanira mureba. Noneho nyuma y'icyumweru akavuga ati ni interrogation mu byandike mutabireba. Nkagenda mvuga nti ako nakarengane. Hakabaho kandi karengane mu makaminuza natangiye mvuga ese mu byukuri kugira ngo ukore ikizamini mu kaminuza barakubwira ngo ugomba kwishyura amafaranga yose ukayamarayo. Noneho umunsi wo kurangiza ukasanga barakohereze nta kipapuro, nta degree bakwaye, bakakuha ikipapuro cyitwa tuhumu, nkaho kurangiza kwawe byabatunguye. Tukavuga tuti ese niba uzigihe nzarangiriza kuki utategura degree yanjye nkirangize ikizamini kirangiza uhitoma degree ko degree ari ikipapura, kuki onyohereza umwaka wose nkagenda nkamayimayi ngo umuntu atafite gahunda. Turasaba ko Minisiteri y'Uburezi ebijyamo umwana akajya arangiza bamuha degree ko degree ni ikipapura cyemeza ko warangize kwiga. Ibintu rero byo kugenda utafite umurimo, ebyo niho nahereye mu burezi mvuga ebyo bukonsomateri byagiye bicemuka. Hari za kaminuza maze kubona umunsi wo kurangiza barabaha degree zabo bakagenda. Ariko ambassador tubwizanyije kuri stage zawe ushobora kuzibara mutwe ukavuga uti ngiye maze gukora stages nizi? Nkora nkeya bisoboka, ariko nk'ingirimo abantu benshi. Iyo numvise hari abantu benshi ndavuga sincikwa ko abakonsomateri niho bari benshi, kubera ko genda kina comedy manze kubahabwira uburenga muhanda bwabo kugira ngo next time babase kwirwanaho, kuko mu byukuri abacuruzi baratwiba, turaho turakanuye nta muntu atuvugira. Nkavuga rero twisize hamwe twagira izwi iranguruye. Muri make ni ukuvuga ngo stage zawe zitangira muri Seka Live?
urabizi ko kwamamara ari nk'urupfu se nawe ukwega birahenze kwamamara mu Rwanda noneho ntabwo byoroshye. ushobora kuba ufite umunyarwenya nawe ufata nka role model wawe? Abanjye benshi ko bari Uganda ariko akenshi nkunda komedi zijyanye na jari. Ni ukuvuga ngo jari iyo ufite ikintu kimwe kinaho nk'iyizanjye tuvuge Rusine Umusinzi tukagira Umushumba, ziriya nizo komedi numva nkunda kubera ko iyo mbonye Umushumba mitamenye icyo agiye kumbwira, iyo mbonye Rusine mita numva. So buri muntu agomba kugira brand ye akayamamaza ikakura, apana kugenda tukora buri kimwe cyose. Niba ari pastor kore byaba pastor, niba ari abana hari n'abari abana nkunda ba Benduba, hari ikintu biriya bintu niba ari imyanda bagume muri iyo kugira ngo tumenye icyo bakora neza. Muri make ukunda umuntu ufata content fata line of direction uvuga uti niyo editorial yanjye nibyo nkora, noneho nitubona hari event ijyanye n'ibyo tukutumire tuzi neza ko ujyanye nabo ugiye kubwira. Ariko muri rusange aba comedian bo muri Gen Z bose ni beza. Ba Pirate urabona Pirate ari very versatile kuko we afata hirya no hino ariko icyo afase kiba ari cyiza. Ntekereza ko rero urwenya ntabwo rukora nk'akazi kawe, ni side hustle cyangwa se ni just no relaxing, no kuvuga ati just reka nubwo nkora urwenya no guteza imbere Merci ntabwo nkora urwenya, ahubwo gemba mbonye amahirwe y'ahantu bari abakonsomateri nkaza kubabwira uburenga muhanda bwabo bikahinduka kubera kankubwira. Seriously hari kera leta yatusabaga ko umugore abyarira kwa muganga nyuma y'iminsi 15 ugatwara umwana kumwandikisa ku murenge. Ibyo nabivuzeho byarahindutse, umugore yabyariye ku murenge nako iyo byariye kwa muganga batanga raporo ku murenge ntiwiri ujya kumwandikisa kuko byose ni leta. Kuki ubyarira kwa muganga ha leta batasoba kukomunika ngo bakureho umugogoro? Byararangiye. Ibintu byo kuhagarara ku nyama wabonye ko byahagaze, abantu bahagararaga ku nyama biri seri, ukagira ngo mu Rwanda n'inyama nago zihagize. Ariko twarabivuze uba amahoteli yose yakuye umuntu ku nyama. Ibi byose ni ubuvugizi nabuze. So ubona ko rero hari ibigenda bihinduka. Ntekereza ko jare wafashe ya komedi imeze nko kwiyahura, niko ngiye bisobanura, kuko kera abantu bashakaga ibintu biri fani biza bigahita birangira. Ntekereza kugira ngo ufate umwihariko wawe uvuga uti ngiye kwibanda ku konsomateri cyangwa se abantu bakonsoma ibintu runaka, ntekereza ko ari nk'ibintu byari nk'intambara ugiye kurwana, kuko biragoye kugira ngo usetse umuntu ugiye kumuha ubuzima bwasanzwe abamo, noneho ubucishije muri bwa buryo butari fani. Twari tumenyereye abakire n'abakene, tumenyereye ibiki n'ibiki, wowe noneho uzi uvuga ibintu biriho kandi bisanzwe, ibyo by'inyama, ibyo by'ibiki. Ni ibintu wafashe umwanya uraryama uratekereza uti ngiye gukora bino bintu, cyangwa ni ibintu wowe watekereje uravuga uti ushobora kuvamo story isekeje ushobora gusangiza abantu, wowe wabikoze nk'ubutumwa ugiye gutanga cyangwa story zisekeje? Ntabwo ari ubutumwa mu by'ukuri. Ndagira ngo abanyarwanda banyumve, twebwe tugure ibintu turi abakonsomateri, ababituguza ni abacuruzi, ariko nta muntu atuvugira. Mu by'ukuri nkubuze nk'ikibazo, buri munsi turya buruseti ahenshi zigeze ku 2,000, ariko n'ubu umunyarwanda ntabasha kumenya buruseti bahinyama zingahe. Icyo ni ikibazo gikomeye. Twebwe twumva jewe ayo muharazi ni 2,000 habuzeho 100 ntabwo yafata, ariko buruseti nabo turamenya neza. Hamwe bagenda bashyiramo ibirayi hagati bakashyiramo entoriye bitunguru, ibintu nk'ibyo turasaka buruseti egire inyama 7 mu 1994. Buruseti yatangiye ifite inyama 7, iragenda igabanuka eba ntoya kandi n'ubunyama bugabanuka mutufasi. Ariko urabizi ko mu Rwanda kubara inyama babyita ubusambo. Ariko niba jewe cyo nkuha ukibara wowe cyuma nasobora kukibara. Ubuse nk'ifi orajya mu restaurant kavuga uti ndasaka ifi bakavuga ngo ni 25. Ariko nibazane sambaza nuri buhakane kuko nago mwavuganye biro by'efi. So turasaka ko efi egire ibipimo. Turashaka bazana indagara ngo wabura narakubwira ati se hano ubonye hari ikiyaga munsi y'urugo hati zivatanganyika. Turagira RDB esirehe biciro ebiro nibura by'ifi fatizo, kuko uricara n'umuryango uzi ngo ifi ribo bahazi. Ukategeza iminota 45 bakazana isambaza nti yo niyo. Ibyo nago tuza kubyemera. Ariko ngo na moto ari ukuntu bitameze neza, ngo moto abapolisi bayitega ukuntu
moto yo ibi ni ibintu bisanzwe bano bagande baratuseka moto zo mu Rwanda mu karere nizo zitafite plaque mbere moto erakwiba umuzigo wajya kureba ukwibye uraguma uhagarika buri moto yireba mu kabuno kubera nta plaque mbere bitwara iki kugira ngo tugore plaque ebyiri imbere n'inyuma ikinyabiziga cyose kigomba kugira plaque ebyiri okay dusa nkaho turi kugana kuko urumve yari comedy ntabwo ari comedy ariko hari ngo n'abadamu kuntu bajya muri bya bihe byabo bikagora ako ntago ndi bukavuga ako ndakavuga hano kusene kubera abantu bakansabye uragasubira bakansabye baravuga ati kariya kabisa karabakomye ndavuga okay alhamdulillah urakoze cyane cyeza ko ni bimwe mu bintu ariko ako kantu yenda nkubuyeho kato Imana yakira tangaje turi mu gihe cy'isibo cyo kwiragiza Imana ariko Imana yakira tangaje ugiye kureba ubuhanga bw'Imana ukuntu yaremye umugore yamuhaye kiriya kice abagabo twese tukunda tukoresha ariko icyo kice Imana iragende kisamu imirimo nk'itanu harimo umurimo wo kubyara barawukora neza harimo umurimo wo kunyara ibyo ni ibintu bisanzwe harimo umurimo wo kujya mu mihango ikintu nicyo kimwe kibikora harimo n'abagabo bakikoresha ibindi bintu noneho urasanga bitasobora kubera icyarimwe niyo umugore abiyaye arakubwira ati nyine buretse gatoya mbanze nshire imirimo y'imwe ikabira hagaze rero twaravugaga Imana niba isobora kutumva nk'abagabo kiriya kice ikabirema ikindi kice gifite akandi kamaro tusobora kuvuga tutoke mu gihe umugore yabyaye hari ahandi tusobora kwicinga kubera kutegereza umugore gihe uramvugisha n'ibintu bitari iby'umwuga urakoze cyane cyeza ko ari bimwe mu bintu byiza tugiranye sawa sinzi bikorwa na Messi ubwo hari impamvu aba ari njye nyine yahisemo ko nta kopeninga ari uko yabirebye nyine tu hari ibintu bibiri mu bituma umuntu yopeninga ashobora kopeninga kuko ari kuzamuka cyangwa kopeninga kubera burage nziza akaba ati bano abantu twababonye barasa nkaho bahuriye ubanza ubakubite mu bwa ubona hagati y'ibyo bintu bibiri wowe ugiye icyo cya kabiri nicyo nireferaho imyaka itatu byose urabona ari iki kintu cya danje yazanye mu gihugu yazamuye impano za buri imwe nta kintu igendeyeho yego akibebwiga mu kaka niga senior 3 ubona ufite resisting imyaka itatu nibura ku buryo uzarangiza segonderi cy'igihugu n'iyindi irenze kuri iyo ngiyo itatu nkayiga nkarenzaho ku buryo nzagira access muri comedy store muri brage wateyemo brage ivuga ngo abana bazaba bafite telefoni mu myaka iri imbere bahamagarana utubebe ibiki n'ibiki iyo ugiye kwicara kuri brage abenshi batangiye banagufata bavuga ko uri umwana cyangwa n'indirimbo winjiragamo zari iz'ubwana iki iyo bakwita umwana nawe ugatera brage z'ubwana ni igisobanuro cy'iki biba bisobanuye iki mu magambo make aba ari imigisha njyewe numva ari imigisha yo kuba uri umwana ahubwo sinzi n'inkuru ikintu nzakora kuba uri umwana ubona ikintu byagufashije muri kariyeri yego urugero gikomeye cyane byamereje igikundiro muri Genesis usa nkaho ari we mwana urimo ariko insa cyangwa hari undi nawe uruta oya bose barakuruta umuntu twenda kungana afite 34 inde muhinde muhinde naho ariko zigende muri Genesis uri umunyarwenya ibintu bari byari na Joshua wavutse 8 kabiri kandi aracyakora ngira ngo Lucky Baby nekereza ko iyi stage yarangiye ubikoze neza wa audience ibyishimo niki kindi gikurikiyeho ku yindi stage ni ukwandika amajoke menshi nkagenda n'ikindi kintu mpindura ku buryo stage y'uyu munsi izafite itandukaniro n'iyo nzakora mu kwa gatanu Comedy Store uyibona gute niki kintu yongereye niki gishya yazanye ahangaha yongereye imbaraga usanzwe ufana nde muri Comedy Store njye ni refera kuri n'ururimi avuga se ngumva gusa MC Mariachi rwose mbona zigusetsa ngewe iyo basetsa nawe mpita nkomerezaho nkaseka na blague ye nawe ng'icyongereza niyanga uriya niwo umusemurira ngira ngo ari blague ngiye nshaka gusubiramo gake dusoza kuko abantu benshi hariya muri sale bagize attention kuri iyo blague ugezemo hagati atangiye kumva ubukana bwayo blague ya Turiya Tubebe blague Tubebe ni ukuntu ibintu byafashe indi ntera nkanjye ndiga mu wa gatatu mfite kuzakora ikizami gusa mfite freedom yo gukoresha telefone uko mbishatse
nyenegwa si ujya umpamagara ukambona cyane. ni ibintu nyine ni viziyo iri kuza kabisa nziza kuko ndi kureba nko mu mboni yanjye nyine y'ubugoryi bw'umunyarwenya nko mu 2030 n'utubebe bizaba byoroshye ko twatunga amatelefoni. Umwana w'imyaka 2 afite telefoni irimo simukadi na keti yagamagara ora akamubwira ati ko usigaye waranyiriye ngo wapiniriwe ndi gukambakamba ndananiwe ibintu nk'ibyo. None akamubwira ati se ko usigaye mbwirana umushinga ngo se wibagiye ko nararekera kunyara ku buriri ngo mpora nkubitwa ni ibibazo. Iki conversation igahita irangira amubwira ati nkupira ngiye konga ndabona mamaje. Merci beaucoup man, merci beaucoup. Kandi courage uri umunyarwenya wa fresh man.